Nese phone urayimubaza kandi ariwe uyifite? Ese we kuri guhaguruka uri kujya he? Oya, telefone yayimuhaye, telefone yayibwira. Ese wari uhagurutse ugiye, wari ugiye kurwana nawe se? Ese ashaka kumukubita? Ese mwari kumwe na bande ma? Kumukubita ari kwitwara. Kureba? Oya, mwihorere, oya, mwihorere. Oya mani, hano wari uvuye muri gare. Uwo mukubita ubwo mwese barabajyana, we mwihorere. Nese usa ubwo ukuntu usa wazaretse kwiba mani, ko atari byiza? Nese ubu tuvuge urugero, nibakujyana bahita bakujyana Rwezamenyo. Rwezamenyo uzajya kuri pariki. Oya, reba, reba, ntabwo wabaharuga ari wa mbere. Aguhe phone y'uwo mugabo se? Oya. Aragushuka. Uzi ko hariya muri feruje haba harimo kameramani? Wari ufite ikibazo angahe se? Ari mu bitaro amagana he? Umuntu uri kumwibaza umuhamagaze tubaze kumubona. Nese amafaranga wayabona mu kwiba bro, kandi ufite imbaraga? Nese si usanzwe ukora? Ugiye kujya igikondo nibwo. Zana nimero y'umuntu uri ku Muhima tumuhamagare. Utagurishije telefone? Yezane tumuhamagare. Ariko ibaze umuntu. Yimbwire. Yivuge sari afite umurwaza, si afite umurwaza. Niwe umurwayi. Ngaho yivuge. Niwe umurwayi. Witwa nde se? Nsengiyumva Damascene. Uba muri Kigali? Ariko uba muri Kigali se? Amagana he, ahagana he? Kimisagara? Ukora witwa nde? Ukora witwa nde? Eh? Ukora witwa? Umurwaje. Ariko urumva bariya bajama se musanzwe muziranye? None se gute wowe umuntu mutaziranye agushuka ngo fata telefone y'umuntu ukabyemera mani? Mwiriwe, wamara akanya tukavugana. Nese ubu nibagufata, nibajya kugufunga, nibwo wumva ko ibintu bimeze neza? Uri ahagana he? Nyine nibagufata bakajya kugufunga, nibwo wumva bimeze neza? Umusaba imbabazi se nk'umuntu wibwe? Ahagana he? Ese wowe ushaka kurwana nawe kuko uri kutubona ahangaha? Kuki utarwanye nawe ajya, kuki utarwanye nawe ajya kugufata, ajya kugusaka? Dore ahubwo se reba furu ufite, wamushobora? Muhima. Hari umuntu urwanya? Yego. Noneho tubihindure kuri wowe se? Oya se. Nyine tubihindure kuri wowe. Ese ubundi wowe, reka nkubaze bro, umuntu w'umugabo nkawe w'umujene ujya gusinzira muri feruje kurinda iyo bakwiba gute? Wafashe akamoto ukitahira. None se bagiye kugusaka byagenze gute? Bano izi nzego z'umutekano, bano bavandimwe, none agusatse gute? Wari wasinziriye kandi bagufatanye peti mitsingi yanashizemo, bakagusaka muri feruje ma. Niko byagenze. None se bagufashe se barakurwanya? Baba ariko biba bifite muzataye. Uzabagera rero ntabwo. Arabyemera kubwiye ko arwaye, ariko man, nubwo nyine urwaje umuntu, ntabwo ari ngombwa kwiba, bro. Niba ari umujura, urukumva, reka amuhome. Izi mpamvu ushaka gukomana. Mukomane, tubareke mukomane. Gukomana, iyi Oya. ushaka. Arwaje umuntu, urabona afite umwanya wo kurwana nawe wasinze, Umuntu ari kubeshya. kandi yabahamagaye, satanze nimero ze. Oya, umukozi, reba, reba, ndamubwira. N'umumama yasinyitaye. Nasinze muri feruje, nanjye ndi imbwa, ariko okay, reka nikabe. Oya, oya, kurwana. Ahubwo utaha. Kurwana ntabwo ari wo muti. Oya, ndi imbwa. Oya. Umukozi, reka dukomane. Inkome mbyemere. Washatse abandi mukomana, so kujya gukomane nawe yifite ibibazo. Kugira ngo atazongera. Ese urumva uri stable yo gukomana nawe? Oya, ntayo, wahereye mu gitondo nywa. None se uba ushaka gukoma? Reka dukomane njye nawe uyu nguyu. Mwihorere.